abantu bakurikira Rwamika TV, bakunzi ba Rwamika TV, turabashuhuje aho muherereye hose mu mpande z'isi zigiye zitandukanye. Imana yo mu ijuru ikomeze kubagirira neza. Wowe muntu ukurikiranye ugiye gukurikirana iki kiganiro cyangwa se aya masomo, sasa rero noneho tubahaye ikaze nk'uko bisanzwe. Iyi ni channel yitwa Rwamika TV, icyaha amasomo yo kwiga injana z'ikinyamurenge, igisirimba, amasebeni ndetse n'andi maslo agiye atandukanye, ariko cyane tuza twibanda ku njana z'igisirimba n'amasebeni. So nongera gushimira bene gusenga nza koda kumwita bisenga Imana, ariko ni bene gusenga yaransobanuriye, wazanye igitekerezo ukuntu tuzaza tubikora, tugenda twigisha dutangira introduction, body and conclusion mu gisirimba. Niba ducuranza akantu tukaba twazagaruka tukerekana ubundi buryo umuntu yazasoza igisirimba. So iyi ni channel rero Rwamika TV, turabanje kubashimira mwebwe mwakoze subscribe. Imana ibahereze umugisha, tugeze subscribe nyinshi cyane, nyine zinyuze imitima yacu, kandi ntago ari nje wagize shiraho, byose ndabikesha mwebwe. Umuntu wese wakanze kuri ako kantu k'umukara ndamushimiye cyane, n'ukuri. Imana iguheze umugisha, abarike sana. Hanyuma rero nawe niba ureba iyi channel utarakora subscribe, biragusaba kugira ngo ukore subscribe, hanyuma amasomo yose tuzaza ducishaho akugereho uri uwa mbere tukiyasohora gutya ahita kugeraho. Kora subscribe, ufungura inzogera. Iyo ni channel icaho music, kwiga gucuranga injana ya kinyamurenge. Hanyuma rero nje murimo muravugana nawe, nitwa Mwarimu Mbangutse, ninje ukorera kuri channel. Hari n'abandi ndakunda kuzanaho ariko batari benshi cyane, ariko ninje ukunda kuyikoreraho. Ni Mwarimu Mbangutse nk'ibisanzwe. Tugiye gusaba cameraman, nawe turamushimiye ku kazi kiwe arimo gukora. Imana iguheze umugisha. Hanyuma tugiye kumusaba yegere piano aze yerekane amasomo tugiye kwiga. Ndabakunda cyane. Ngaho cameraman bye. Guys, reka ubwo turatangiye kwiga. Aka ni akantu nari mbanje gucuranga kugira ngo murebe isomo tugiye kwiga. Hanyuma rero iri ni byo somo tugiye kwiga, tugiye kureba turiga aka kantu. Ubutaha tuzakurikiza kandi kantu nk'uko twabivuze, tuzatwiga igisirimba, twiga akantu gatoya, tubanze tukige tugafate, apana kuvangamo ibintu byinshi ugasanga nyine ntiturimo kubifata neza. Dukora akantu gatoya, hanyuma tubanze tugafate. Muzaza mumbwira ko byaciyemo, none ubutaha ngaruke nkore bode, ubutaha ngaruke nkore conclusion ko umuntu yasoza igisirimba. Nyine buri gisirimba tugiye gutangira kwiga kizaja kigira nyine bode and conclusion, tube dusoza igisirimba cyacu cy'icyumweru kiyinga nyine. Noneho nakoresheje, reka nsabe cameraman agaragaza amajwi nakoresheje.
erekana muri taburo. Kuri light 1 nashyizeho ijwi bita solid, ni ijwi ukura muri iki cyumba, inza nkunda kubivuga urikura muri iki cyumba nyine, sindimo kumenya ngo kiza gisomwa gute, ariko ni iki nyine, nta piano itazikigira. Noneho muri light 2 nashyizemo ijwi bita sweet case EP, uzurikura hano muri piano ugakaraga, warangiza ukaryemeza, nizo duhaye dukoresha nyine. Sasa noneho tugiye gutangira turebe aka kantu nari ntangiye ncuranga, turebe ibyo ari byo. Guys, tugiye kwitonda noneho tubitwaze twitonze, turebe just ukuntu ari mbanje gucuranga, nenda nkamubanze mufate melody just mwumve injana. Tugiye kwitonda tugende buke buke, turebe amanota ndimo gukoresha, ubundi nababwira iki mwirwaneho. Kini gisirimba cy'icyumweru muzacuranga mu cyumweru gitaha nyine. Sasa hari icyo bita pitch bend ku bantu bafite piano zifite pitch bend ikora, ariko ku bantu batayifite bizagorana, ubwo wagera gutya ngo ariko nyine bizaba byiza niba pitch bend yawe ikora, bizaba ari fresh. Ubwo urajya umanuraho gatoya kuri pitch bend, urajya umanuraho gatoya. Nibyo nababwiraga inshuti za, uramanuraho gato kuri pitch bend ugira cameraman yerekane aka ka pitch bend. Murareba nahinduye piano, inza nkunda guhindura piano kakoresha bitatu, ubu turimo turakoresha igihumbi, ariko ndabizi iyi ngiyi si ubwa mbere muyibonye, zose nzigira ari ebyiri. Urafata rimwe uze muri kane, ugaruke muri rimwe ujye muri gatanu. Guys, nizere ko mwabibonye. Ubwo aka kararanye, noneho tugiye gukurikizaho akandi. Ni rimwe, n'iyi kane, n'iyi gatanu kazamura. Rero tugiye gusoza, nizere ko murimo kubireba, twegereje umusozo.
guys nizere ko bigaragara, tugiye gusubiramo bwa nyuma dutwaza buke buke hanyuma murebe. Guys, kadusoreza ahangaha. Twavuga yuko dukoze introduction na body